Batambuka bane bose bagahindukira bakakureba, uri mwiza wajya no muri Miss Burundi. Niba uri umukobwa ugatambuka ku bahungu bane bari kuganira agahindukira batatu, hindura imyambarire. Niba uri umukobwa ugaca ku bahungu bane bari kuganira hagahindukiramo babiri, aka makeup si sawa. Niba uri umukobwa ugaca ku bahungu bane bari kuganira hagahindukiraho umwe, hindura ingendo. Niba uri umukobwa ugaca ku bahungu bane bari kuganira hakabura n'umuhindukira, we nyabenga sanga abagabo bagenzi bawe bishakiye. Uri umugabo mu ishusho y'abakobwa, wakora n'akazi k'aba bouncer. Aba bouncer bakora akazi bigendanye n'ahantu bari. Aba bouncer bo hanze ntabwo ari aba bouncer gusa, n'aba technique ni bamwe. Aba bouncer bo hanze, Orega arabizi, bajya bamurinda cyane, ni umusitari. Mumuhe amashyi, mumuhe amashyi, twawushimiye bwaje kudushyigikira kabisa. Aba bouncer bakora akazi bigendanye n'ahantu. Umu bouncer wo hanze i Burayi akora akazi bitandukanye n'uwo muri Afurika. Reka mbahe urugero, namwe murabona mwarabibonye. Samu, muzi Samu? Samu yishwe nande uyu? Fe nyaruka, nyaruka, nyaruka. Tuvuge uyu ni umufana, genda umu bouncer. Uyu ni umufana, fashe iyi saha, fashe, ngwino. Uyu ni umusitari, genda umu bouncer, ndamurinze. Ariko abasitari tuba turi kugenda, abafana bakaza kudusaba amafoto. Uyu ni umusitari, genda umu bouncer, ndamurinze. Umufana aje kumusaba ifoto. Hano ni hanze, hano ni hanze. Aje kumusaba ifoto, ngenda murinze, arimo aragenda, arimo pas problème, pas problème, pas problème, akifotoza akagenda. Ariko muri Afurika uyu ni umusitari, genda murinze. Aba bouncer muri Afurika bakora akazi bitandukanye. Uyu musitari ntazi kugenda. Turi kugenda ndakurinze, turi kugenda ndakurinze, turi kugenda ndakurinze. Umufana aje kumwaka ifoto. We umufana uyu ntabwo uzi ko umufana, umufana simple task, umufana twagiye. Uyu ni umusitari, yenda umu bouncer, ndamurinze. Noneho niyo umusitari ari guperforminga, hari ukuntu umusitari aperforminga akishima, agahereza abafana bamushimishije cyane ikintu cy'agaciro afite. Tuvuge ni urugero, uyu ni umusitari ari kuririmba kuri stage, bro uratanga urwawe. Ari kuririmba kuri stage, agiye gutanga ikintu afite. Tanga iyi telefone, uretse uyu nagira uri umwana. Ari kuririmba, agiye guhereza umufana ikintu. Ari kuririmba, agiye guhereza umufana ikintu, yishimye. Okay. Abo hanze batandukanye, abo hanze batandukanye nabo muri Afurika. Watera urukweto rwawe bro, kandi rwo rwamake. Arimo araririmba, arishimye, ahereza umufana. Uyu ni umuhanzi wo hanze, wo hanze. A one, a two. Aramuhereza, urakoze cyane, habe ba hafi, ba hafi aho, ba hafi aho, ba hafi aho gusa. Uyu ni umuhanzi wo hanze. Umuhanzi wo muri Afurika noneho. Urugero. Urugero ni wowe bivuze. Urugero tuvuge udahari papa cyangwa ntabwo azabimenya, ntabwo bizamugeraho. Uyu ni umuhanzi wo muri Afurika, arishimye. Jendi Bounce atera urukweto aho se bro uri kuruterana, garura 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 garura. Uyu ni umuhanzi wo muri Afurika, arishimye, agiye gutanga ku bafana bamushimishije. Bounce magaze neza. Twagiye. Uriya mukobwa utereye tukubwiye ngo urumutereramo. Zana. Umva. Nshaka guterera uriya mwana mutoya. Uyu nguyu. Abahanzi muri Afurika arishimye, abafana bamushimishije, bazi indirimbo ze zose, agiye kohereza abafana ibintu. Urukweto rw'abandi, urukweto rushize, urukweto rw'abandi, urukweto rw'abandi rushize. Aba bose muri Afurika bakora akazi bitandukanye, ni wo mwuga ukomeye. Ariko ubu nta bantu batamenye ko nambaye imyenda myiza, mwese mwamenye. Nyamuneka nawe yitwa Nyasu, wowe ndi kubona uri kureba wagira ngo ntibamenye iwacu. Yitwa Nyasu, niwe wanjyanye. Simvumbuye umubyeyi wanjye mu mikino. Niyo bose iyo bavuze ukuntu batangiye umuziki ni inkuru buri wese avuga, ariko sinzi niba ari kuko bose bayihuriyeho, kandi ntabwo byashoboka ko bose byaba byarabaye. Ukumva ngo ntitangiye umuziki, natangiye indirimbo muri korali, ko nta mugenzi wawe yavugaga korali, ukavuga se babihuriyeho. Ariko mwibaze koko indirimbo baririmba babaye arizo baririmbaga muri korali. Fred, nibaze indirimbo baririmba ubu niba arizo baririmbaga muri korali. Urugero Riderman, indi mikorofone nyamuneka, cyangwa hakeneye inkunga za mikorofone. Urugero Riderman, Ntabwo twayibonye, wari uri gukorera desami nana w'inkuru. Abahanzi bakunda kuvuga ngo bose baririmbye muri korali, ni inkuru bahuriyeho. Njye kuri njye hari abo nemera n'abo nemera. Mbonye ngo yaririmbye muri korali, wagerageza kubyemera. Nari Knowless baririmbye muri korali, ariko reka mbahereze urugero. Ibaze niba ko baririmbye muri korali baririmbaga gute? Kadere bakuru Riderman, impumuro ni poro, isaha ni poro, inkweto ni poro, abana bambona mu ngoro, nari kumwe na poro, wera nijoro, akakanya umbonye wagira ngo nge iboro, oro, oro, oro. Chris izina abagabo yaririmbye muri korali, akaba indirimbo ndakibuka, ndavuga se abajya muri bose muri korali. Sheri sheri twende rara, sheri sheri twende rara, turataha cyangwa turare, sheri sheri twende rara, sheri sheri. Icyo mbonye, icyo ubonye ni iki kivugira imbere y'abantu. Iyo uzakorera muri korali, nari kuririmba ku murongo w'imbere, bafite baze y'umwihariko. Uziko na Bushari baririmbye muri korali. Na Bushari buriya yatangiye umuziki aririmba muri korali. Ese ni mwebwe, ese ni mwebwe, ese ni mwebwe, nitwe ni mwebwe, ese ni mwebwe. Ariko aba bantu ukuntu baseka, baraseka mu byiciro. Harimo aba VIP, harimo n'abahasigaye bose. Abo VIP aseka gake. Undi uri gukora, uri guseka, uri gukora iki? Ariko buriya abakire n'abakene baratandukana. Uko batandukana n'abana babyara niko batandukana. Bakavuga ngo njye nawe turatandukanye. Njye nawe turatandukanye koko. N'ababibona imyambarire ku mutwe murabibona ko dutandukanye. Tugiye kuvugisha ukuri, abari kutureba bari kubibona. Umwana w'umukire ni iki? Nibatubwire. Tubwire iki se ntabwo uri kubibona? Ntabwo ndi kubibona. Ari uwo? Sawa, ni iki mwanzaniye? Iyi niyo kazi. Fred, yaragufasha amakuru. N'abana babyara abakire n'abakene biratandukanye, baratandukanye. N'ibiganiro bagirana. Reka twese tubana bo mu bakire. Reka twese tuba abana bo mu bakire. Duse n'abaganira bo mu bakozi. Nta kibazo. Njye ndabimenyereye, birasaba ko mwitoza cyane. Okay, twagiye. Ese David, anniversaire y'ejo uzabona. Wenda Brian, Jackson, twagiye. Yo me pronounce bro. Ni sawa, ni sawa. Ni G fresh. Ni sawa kabisa, ni sawa kabisa. None ku cyumweru nk'umukeneye ko mu mwanya. Hari umuhanda uzaba wavuye London kandi uzazana ibintu byinshi, tuzakufata kuri aeroport tuveyo tubidepoze mu rugo, ubundi tujye kumukorera fete yo kumuha ikaze. Ntabwo nzaba. Uzi yuko kuri uwo munsi aba yavuye London? Azaba yavuye London. Iryo joro mu mwanya azaba yagiye mu Bubiligi kandi asiga mu Rwanda gukina PlayStation. Nose tubigenza kugira tubuze. Reka nkubwire rero. Hari n'imodoka tuzajya kudedwana. Ntabwo byashoboka. Reka tuzahurire muri ya purupati. Sibyo? Y'abakozi. Ntabwo mufite gahunda yo kujya Germany mu kwa munani. Turayifite. Ahubwo babyigisha imbere ni mu kwa karindwi. Reka tuzahurire Germany. Sawa. Urumva ko baganira ibintu birimo amafaranga, birimo ubukire. Abana b'abakene sinzi barimo baraganira muri bo. Bashobora kuvuga ibintu byiza pe. Ariko umudayimoni sinzi ahantu ava bakaganira ibindi bintu. Reka tuganire n'abana bo, reka nisanishe nabo. Kuko njye ndi mu bose. Wowe nabyo urabimenyereye. Uraza kureba usanzwe abimenyereye. Baba bameze gutya, aho bahuriye. Mo ibintu byose birimo amafaranga adahari. Tuvuge ko yitwa Jean Marie. Kandi imyaka mike ni Jean Marie. Reka mubwire bro. Si uri kumera hano duhagaze. Si kuri wese. Mwereze igihumbi nsimbuke mwewe. Ufere. Madebiri nijoro ndanyara mu biryo bya papa. Reka mwereke. Sibyo? Reka mwereze 500. Uve hano wambaye ubusa ugere mu town. Reka mwereke. Waretse nkakongeraho 500 ukagenda ukagaruka. Ni ibiganiro byinshi. Wazakira gute? Umva ibiganiro babaye, wazakira gute? Uretse n'abana. N'abana bakuze nabo ibintu niyo bagiye kugura ibintu tuvuge papa wanjye ni umubosi. Nanjye papa wanjye ni umubosi. Oya, oya, oya. Wowe warakize. Ese ugira ngo abantu bakize ntabwo bagira abagakira? Ko numva warangira kuba umukire cyane. Reka nkwereke. Abana iyo bakuze nyine mindset bari bafite bakiri bato barayikurana, ukiyumvamo ko uri umukire. Wagera muri shop ukatinga nk'umukire ugiye kugura. Dore baraza gutya. Oya, nigeze nigiye gucuruza se? Hari ikibazo se tuzi yambara gutya ariko tuzi imodoka. Ngwino curuza. Mba boss. Yes, yes. James Minanga. Mba boss. Yes, yes. Nshaka Jackson ebyiri, Chivas ebyiri, umereze na sosiso 8, fromage, bimera umuntu anikiza. Birahari boss, birahari boss. Shyira ibi bintu mu modoka ya boss. Shyiramo hari, shyiramo hari. Irarava, irarava. Shyiramo, shyiramo, shyiramo. Ni ikarita. Nta kibazo. Yakureho. Iyi ni ikarita. Ni ikarita. Ni sage ryarize. Imagination. Of course, reka tuyakure, reka tuyakure. Ntirwo kura. Reka we jamariza naguha. Reka jamariza guha. None ijya Hennessy nangahe? 80,000. Bakahe? 80. Ndaguha icyabiri. Ese bose ariko tuyigurisha kugura 80. No, ibintu byose baba babaza nkaho batabyumvise. Ngo niko mukora iki? Niko tubigurisha. Niko muyigurisha? Yego. Ari wowe wayigura? Yakoze ubucuruzi. Ikirofa. Nta kunegosiya. No. Bwa mbere ukibaza igiciro cy'ibintu uhita umenya class urimo. Abantu b'abakire n'abakene uko batandukanye niko abantu bogeze umupira barahaba mu Burundi, bogeze umupira bavuga basemura ku isi. Mbere hano mubyita kuvuza induru mwebwe. Kogeza umupira no kuvuza induru. Umujura guteye nijoro uvuza ni induru nayo kuvuza induru nabwo. Wogeze umupira, n'umujura guteye nijoro wogeze umupira. Twebwe mu Rwanda abo bantu bogeze umupira baba bafite energy ku buryo ukumva kuri radio ko bari kweza nawe bituma ukurikira ukagira ngo uri kuwureba kandi uri kumva. Barogeza bakavuga ati kipe yanjye ni bon, yaba bayikubise nabo bakavuga ati ni bon. Reka dusa n'abayogeza ngiye reka mbenda okay tugume tuyiba twebwe twogeze. Reka twogeze nda Rayon Sport wenda na AP. Rayon Sport na AP. Reka dutangire. Umukino tubabwire ko ikubera kuri stade ni ikipe ya Rayon Sport ndetse na APR. Yego umukino ukaba utangiye. Reka turebe Rwatubyaye arazamutse comeka neza pase kwa Migi arazamukira paka pase ndende cyane. Reka turebe imbere biranga, reka turebe ariko aragiye acenze umwe acenze wa kabiri go la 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 la. Igitego cyiza cyane, igitego cyiza cyane cya Faustin. Aka kanya tubabwira ko ari 1-0. Ibaze noneho umupira ugiye wogezwa n'umupadiri. Ibaze nk'umupadiri yogeje nk'umupira. Ritme n'ubundi yaba ari nk'iriya. Ni ukogeza umupira nyine. Reka tuwogeze. Reka umupadiri ari kuvuza induru. Reka umupadiri avuze induru. Avuze induru. Okay. Umukino ukaba ugiye gutangira ariko twibagiwe kuvuza ifirimbi. Haruna Niyonzima arazamutse apashe Migi, ariko Haruna afite imbaraga nyinshi avunnye mugenzi we. Bikira Mariya ntabwo agukunda akatugusengere ku izina ry'Imana Data na Mutagatifu. Amina. Umukino urakomeje. Aragiye Haruna arakomeza. Haruna arongeye avunnye mugenzi we. Ntabona ko afite imbaraga nyinshi. Bikira Mariya ntabwo abikunda. Reka tumusengere mu izina ry'Imana Data Noneho niyo igitego cyagiyemo ntiwamenya ngo bigenze bite. Go.